uzi ikintu Pastor Mutesi afana Pastor Korode Korode ngo aterese Pastor Mutesi aramwima Pastor akada ngo nimba aramuciye amafaranga menshi ntumbaze ngiye kukubwira iki kintu yego muri aba pasteri ubona barimo baraturendinga kuri social media ngiye kubivuga ikiba kibe muri aba pasteri barimo baraturendinga kuri social media nkuhaya amezi abiri umwe muri bo n'abatarafungwa umenye ko karabuka imana bwo kujya turi byo bintu ariko nawe oya buretse gato rero hari nabantu uje mbona bavuga ngo eh ngo turavuga rikijyana nanjye ndavuga rikijyana hatazagira uwongera no kumenyera wenda ejo muri sinakubwiye umuntu nahise mpamagara abayobozi direct ndabwiye umuntu anyangiye kwinjira ahantu bitewe n'ukonze nyibivuga nta n'iminota nahakoze ikintu bita special operation Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize kumeza kubuga neza mu muri mudukurikiranye. Umunsi ku munsi babwira ngo turakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezeho mutubwira yuko namwe mukunda ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu. Aho nanye nangira mu Rwanda mbasuze ndetse nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda bano kugira nsuza abantu bari muri diaspora. Mabwira ngo turakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezeho. Nyeritwa Muhire Jason imbere yanjye kumwe na Karabo Kimana Patrick. Waje kwamamaza no mushinga nazo ari we mushinga n'umushinga ukomeye cyane ubu hari abantu batangiye kuvuga ngo ariko singo kano ngo kazajya gahora ku maco ari abantu ngo basigaye bambona bakarwara ikirunguresha banza banaziya baziyahura kabisa kuko ngiye bundashaka guserera mu mitwe yabo nk'isereri ndashaka kuguma mu mitwe y'abantu babyange babyemera ahubwo umuntu uzubwenge nkundi ko nabonye abantu barihaye kumva ko ngiye we ntakwiriye kuza ku macano ndaza uwo bibabara telefone azayifata ikubite hasa yimene undebera kuri mashini nabona atanyishimiye azayimene ubu gahundi hari mu gukora nge niko kazi yego hari abantu rero babumva ko abandi bakwiye kuza ku YouTube birega ibyo nabyo nironda ru kumva ko abandi bantu bakwiye kuza ku YouTube ngo karabo yunga atari ukwiye kuza huwa yuwo bitekereza gutyo urinde uri igiki kandi ufite umuntu dore hari icyo twahuriye hano ejo bundi hani Nyamirambo hari kabari umusekretari ho hano uzamutse hano kuri Bauba hano njye mu kabari umva se nangiye kureba uyu muntu waruriye urumva hano bahita ngukira kuri kano kabari ntago nkibuka kuri Bauba oya ntago ari kuri Bauba none narahageze Nyamirambo hari ya hafi na 40 yego umusekretari arambona ngo ariko ngo akasi ka kantu ngo kajya kavuga ngo runaka sinzi uruntu karitasi yavuze nacyo nigeze kuvugaho kiraho kidafite pfo na ruguru noneho ngiye kwinjira yanga ko ninjira uzi cyo namukoreye nabwiye ni wanze ko ninjira ati eh ndaje nkwereke ko karabubona kuri YouTube none hatandukanye direct nese mpamagara agiye kubona bona imodoka ya Ribu na police biraje nabwiye nkafunge akabari tugafunge cyangwa tukihorere ansaba imbabazi na nyira akabari aratakamba icyo ki security ndakibwira ni uzabanza uje kogoshesha ibyo byanwa byawe banze ibyo bigutera icyokere bigatuma ubura ubwenge yanga ko ninjira yari yanze ko ninjira ibase urumva rero ko ibintu dukora ku YouTube hari abantu basigaye babifata bakabigira serie cyane so buri rero ndaje mpangane namwe narabamenye abenshi ushaka guhangana nanjye azabibona yego yes so rero uyu mwenda ubona nambaye ni ministeri yaje gukorera irimira promoting YouTube yabo cano ni ministeri ikorera Burundi ifasha abababaye ikorera hari ahantu bita mu kinama mu kinama urahazi hari Bujumbura ku ibarabara rya ntago maze neza rwose yitwa Tarsis Ministry bafite na cano yitwa Tarsis Hope Ministry TV abantu baze no kujyaho basura ibikorwa byabo niho bambwiye bati karabo turashaka kugira ngo ube brand ambassador wacu ubu niwe ubi wabaye brand ambassador ubu ngubu mpari ntahari umusibejo turajya Bugande naho turajya gupromoting ibikorwa mu Bugande hamwe neka kunkandira akanyenyeri nanjye turaraba turaraba mugabo ahubwo durisi nguwo ngwino ngwino tuzuye ntaze rwose ema ngwino ubwire reka mushakire intebe ugiye kumushakira gatebe ngwino hano reka mushakira gatebe uranywa mitsingi se
ngenda kugurira mitsingi cyacyayishobora se sha urankwikise umuhogo nako ndamubwira kugurira mitsingi rwose eh suza abantu ariko nabaramukije cyane muraho neza nta mukiri uvuga cyane birasaba yango mbegere muraho neza turaho turashima ya eh atangiye yadusobanura tubwira ko mufite company ijyanye no kufasha abantu batishoboye ariko ikabikorera mu gihe cy'uburundi ikora gute dusobanure mu magambo nyine yimbitse je ni twakire Emmanuel abishanze ku izina rya Speedo sanwe ndi umunyamakuru mu Burundi ariko nkorera mu myidagaduro cyane cyane mu bya sport yego rero iyi ministeri yacu ndi CEO wayo byumvikana ko ari manager ari boss wayo sanswe ari mu gihugu cy'America rero iyi ministeri yatangwe kera ari kitangura yihishije mu nyuma ya kuba official kuko twari tumaze kuronka autorisation rero iyi ministeri yacu yitwa Tarsisop Ministry dusanga rifite isano rukishye ibikorwa byacu yitwa Tarsisop Ministry TV ibyo ikora cyane cyane ni ngufasha abatishoboye kugarukira ku bantu bagwaye babuze ko ntubava mu bitaro gufasha impfubyi abapfakazi ababuze kirengera muri rusange yego hari benshi bumva icyo gikorwa mukora ariko bagatekereza yuko aya mafaranga mushobora ko muvana mu bantu mu buryo umwe cyangwa ubundi batekereza ko mushobora ko muyibika cyangwa se mukayarya wababwira iki ikintu nubwira abantu ariko badukurikira kuri screen nuko icyambere cyo twe nta muntu uje gusaba amahera ngo dufashe ngo tugende gufasha abandi oya cyo turijya tukimara ni kuvuga boss ari ya kimara kugira ngo ashobore gushikana ico gikorwa nta muntu tugenda kugira intererano ngo duterere ngo tufashe igikorwa kiniki niki na twebwe nyine nitwe twimenya hama tukagira ariko nti twanka abashobora kuza kudufasha kugira ngo gikorwa gitere imbere kubera nti si company la big iracari ntoya umva yuko yoterera yoterera mugabe twindi dushaka kugenda mu mihana cyane mu bantu ngo duterere ngo kugira tugende gufasha abantu no muri duke dufise nitwe dukoresha ama twagenda gufasha abandi yes eh karabatanya avuga ati nabaye brand ambassador cyangwa se ngiye kujya mbavuganira we mwagendeye guki kujya mu muhereze iyo post eh ofete kuno twabigenjeje kwanza ntitwari tuzinanye bwa mbere kandi areze gihe ntabaye birabaye official kwa baye brand ambassador mugabo twadusanga dukorana yarigeze no kuzi bujumbura marayo hafa amezi abiri ahitwe tumutumye ko rero ntitukovuga ngo twafatiye kuri iki cyane kiri ariko twarabonye ko muri business yacu bo rekana ite business muri ibikorwa byacu twozanamwo abantu batamenyerewe cyane kubera nkuko yabivuze arabanagira irondora ruhu bakavuga ngo umuntu ameze uku kandi bavuga ngo babita gute mu kinyarwanda sinzi abagore basi kavuga ati abagore ibi bintu nibo bikora kandi ugasanga barabishoboye bakankuba akazi kandi babishoboye rero nico twashamira ko cyangwa kwibwira ko ati reka tuzana ikintu abantu benshi atamenyereye kugira ngo uwo muntu tumushire hafi yacu kandi nawe ntiyatwankiye byaragenze neza tumaze kuvugana nk'inyuma y'isome nimwe yashiye azibujumbura arahamara kwezi n'igice yongera aragaruka ubu rero twaciye ngaha tugiye mu Bugande turavuga tuti ntitwohaca tuguma tubandanya tubanze duce kwa Karabo nawe tubanze tutemberane hirya hatandukanye tumaze icyumweru cyose ngaha rero ejo canke hirya ejo turabandanya Kampala hama twongeye tugaruka Bujumbura bivuga ngo ejo mu gitondo cya kare mufite urugendo bijya i Kampala bihindutse ejo hirya ejo yego na Karabo turajana kubera yego na Karabo turajana kubera twaramaze nkuko mumva yaje mu Burundi aho heshi tuzoja bishobotse tugizwe na tujanye yego yabaye brand ambassador pana mu Rwanda yego no mu Burundi eh hose ni kuvuga n'igikorwa kintu gikenewe kuba mu Burundi tuzomutuma kaze agire ya ko numva umvikana ni Kampala kimana no uyu munsi nabaye akarabo neza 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 ubu nuko ngo ingoma zahinduwe imirishyo yego umva nkubwire buriya nkubwire oya uzise buriya muhire yego buriya imana igirebera abantu babona ko badafite kirengera amen imana ikagenda idukorera ibintu abantu benshi badatekereza bizagutangaza umunsi naje hano mu kiganiro nka parika imodoka hariya ukambaza nguriya muntu muzanye yitwa ndi nguriya uparitse imodoka hariya ninde we nzagutungura muri iyi minsi ugira ngo se ni mu minsi ya kera nkuba bangaba usibye kuba baje hano mu Rwanda i Burundi baranyakira ariko hano ninge wabakiriye buri kimwe cyose nige kireba n'abarundi babyumve ko abashitsi twabakunze nkuko namwe mudukunda turimo turabitaho yego mu biganiro turimo turagenda tukakora ibintu bikagenda neza simwanezerewe
cyane gose. Eh Imana ishimwe rero. Ubwo rero ndumva ari ibyo twavugaga, ndumva namureka akaba ariko hari nundi mukobwa yaza akadusuzaho gatoya. None ngiye nkahita nagisera. Kuko ibintu ngiye kuvugira hano. Ega ni wowe uvuga nahagaze nubundi w'abantu barakuzi. Wowe ibigano ngiye kuvugira hano? Eh. Ni ibindi bindi ndagira ngo bataza kubyumva kuko hari ibintu ndi bushaka kuvugira muri iki kiganiro. Yego. Umukobwa se nese twamuha ikaze na wakaza. Emma Santi sana. Eh. Yego. Yego. Ngwino usuza abantu di. Humura rwose humura nugira ikibazo. Ngafite ikibazo ngo yabonye abahungu b'intango batereta cyane. Akira fata mikoro. Mura nta ukurongora humura agenda gato. Uraho neza. Yego. Bakwita nde? Banyita indutira byose parfait. Yego. Hakuvuga neza. Nawe uri umurundi? Ndi umurundi kazi. Umurundi kazi. Yego. Ego turakwakiri murakoze karabo mu musango muziranye yego iyo twaganye by'umwihariko by'umwihariko iyo tuziranye cyane mu bintu byinshi cyane ariko ni nshuti yanjye cyane magara bibabwira ariko bibabwira banambwiye ngo ni no muri n'umuririmbyi bankureje yegereze mikoro babwire neza nako karabo turazinanye nyene ego ni nshuti yawe Nishuti yanjye. Amen rwose. Ntagara akabati ari kubivuga. Ambwiye ko nawe uri umwe mu bamembure cyangwa se mu bafatanyabikorwa bino nayita ngo ni company yego. Bayita Tarsisi Op Minisitive. Nishyirahamwe ryo gufasha ifubyi abafakazi banawe nikora. Yego. Yego. Wowe ukaba ushinzwemo iki? Yo ndumuririmbyi. Yego. Bivuga ngo ba bantu baba baraheranwe n'iki cyanse bafite agahindura baririmbira rwose imiti mukayihembura. Yego, umva muri Tarsisi Op Minisitive hariyo imana zitandukanye. Wenda ndumuririmbyi ubwo na kamera ndabizi ndaze ku kamera. Ibintu nk'ibyo. Nabyo urabizi? Yego. Ntabwo rero nzirukana jato. Nzamwirukana uze mwihera akazi. Ubwo bijyanye no kuba mwarateguye kuba muza mu Rwanda igitekerezo cyaje gute? Cyaje gute? Kuba mwaraje mu Rwanda. Twaje kugira ngo tumenyekanishe channel yacu. Ibi bikorwa dukora bya Tarsisi Op Minisitive. Yego. Yego. Ubwo muvuye mu Burundi no mu Rwanda mufite ubwo ni ishami naryita ko ari ishami y'ibikorwa byanyu mukava mu Rwanda no muri Uganda. Siko biri? Yego. Hari harabo mumaze gukorana mu Rwanda. Dukorana ibiganiro. Oya, mukorana wenda ibyo bikorwa wenda byo ko wenda mwabafasha cyangwa se mwabegera. Oya, ubu kubera tukiri bashasha. Turatangura gukora icyo gikorwa. Yego. Muganda zituvuye muri Uganda tuzohita tugikora. Muzate mugaruka. Yego. Okay. Bazoca bagaruka. Mani tugaruka. Amen. Mani kurinde. Kandi ndakomeza nkubungabunge humura. Courage, courage. Ndagukunda, I love you. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Yego kara. Ende niko yee, chakabogi nkwereke itunu twikorera. Yego. Hari utunu tugiye kubanza gukora. Mu bantu bagendaga imbere cyangwa se babaga bari ruhande. Ariko ngofero rero banza umbwire. Tabimeze nk'iya wa muntu yasimbukanye ha hantu. Uko ndabona ngo nawe ngo hari ukuntu yagobekaga mutuntu. Wayo ngofero ni amata. Wowe ndavuga iyo wambaye. Eh. Nta tuntu usigaye upfunyikamo ko nsigaye mbona amahita ari amahita. Usigaye ukora ibintu byinshi. Kandi ingofero buri munsi ndayikubonana mu kiganiro. Humura hano harimo uruhara gusa nta kintu. Nta mukecuru wagize ukuntu kubitira ikinyuguri. Rumurokore. Toka satani n'abadayimoni. Aba ariko amahita ari hano. Amahita hano kuri televiziyo. Maisha Entertainment. Niwo birimo kubera. Yego mu minsi yashize bambwiye ko uri umwe mu bantu bagendanaga hafi n'uwitwaga Rugagi ndetse mwagiye mu gihugu cy'i Burundi. Cyakubuza nino nkuru ya hano ndetse ukaza kuvuga yuko baje kuguha inzu. Yego barayimpaye. Ariko iyo nzu ngo kanga kwibamo bitewe nuko hari ibintu hari umutekano wabonaga ko icyo gihe utanoze. Urakoze cyane ubivuze neza. Icyo gihe Burundi hari abantu bateye bagiraga nabo abantu bafite umugabo w'uruhu cyangwa se kera bo bitaga abanyamweru cyangwa se banyamwema nkuko mu Burundi bakunda kubivuga kubisigura
ubwo rero twagiyeyo vice president w'i Burundi urabiziho nta ministre uhaba haba vice president ndaririmba ari ari na president w'igihugu ariko vice president arishima aravuga ati ababana mu bahinzu ngena mukuru wanje nyine turagenda tubyigaho mu gikari dusanga ntago twahaba bitewe nuko umutekano wari mukeye ariko uyu munsi bayimpaye ni hagira uwijijisha yime yego uwe nahita nyifata wende ntago narongorera yundi mugore ariko najye njye kuyireba nkayisura ibintu bikagenda neza rugagi rero we nkuko nikubwiye turaziranye twajyanye Burundi tuzanye mu bintu byinshi cyane nizero n'ikiganiro twakoze cyagiye tumuvugaho yarakibonye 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 yavuze guke nta kindi yakongeraho kuko ngiye mba nkoresha kuri nyine uko yabibonye nuko yaragwamagaye ati nakibonye yarambwiye turakasa mutwe ibintu wakoze ntibibaho aturasobanutse twikomereza ubwo se kano kanye nuko nzi neza ku mama kontra cyangwa se kuba ambasaderi w'ahantu nabyo bikwishyo no wasinye miliyoni zingahe oyi ubu ngubu ntago nkiri karabo wa wundi miliyoni nasinye zo nibanga ndo nibanga ry'akazi urabona hari abantu bateye basigiye bagira gutya akabona nk'umuntu atangiye kuzamuka agahita ajya mu bapfumu akajya kuneterariza ibyo abo rero ntago nabamenera ibanga wenda wenda kwizeye kwera kuri umukristo ariko abandi iyo nibanga ry'akazi gusa abantu bumve yuko karabo wahinduri ubuzima ubuzima we bwanahindutse rega kera nuko natinze kubizana kuri kamera nuko mba niceceke burangiye we buri nkubwira ikintu kimwe buri ushobora kumbona gutya twicaranye nka gutya ejo wajya nko muri president wenda hari ikintu wenda ugiye kuvuga n'abantu ugasanga wenda naye ndimo ndaganira n'umuntu uhakora nicaye gutya dutera story karabo nkangi karabo k'Imana cyangwa se wabo ugasanga nk'ahantu ministeri yicaye yaganira n'umuntu ugasanga ubaganira ni ngewe ngewe rero usibye wenda kukuntu ngaragara inyuma ariko ndi umuntu uzi kubana n'abantu uri umuntu w'abantu ndi umuntu w'abantu ikindi ndi umuntu udahezwa ahantu hose hose kuko ari n'abantu kera hari umuntu twagiye dukunda kubangamirana mu biganiro Irene muri ndahabi yego Irene buri najyaga mubwira ni ngewe nziranye na wenda nkamubwira nti nziranye na Ruriro w'i Burundi cyangwa se nziranye na Kamiliyoni ngo ah ngo karabo we uzi ko njye hari n'abanyamakuru bakomeye bakora mu binyamakuru bikomeye baza bakarari wanjye yego ngiye nkabakira gutya nabandi bantu nashatse kuvuga bitewe wenda n'umutekano wabo rero abantu bumve yuko karabo uko agaragara hano inyuma ku isura Imana yampaye igikundiro nuko mba niyoroheje ariko ndi umuntu Imana agiriye neza yego yego uyu munsi hariho inkundura nabonye ngo yaba pasiteri kandi mpamya neza ko bamwe muri bo bari inshuti zawe yakora mbona witwa ngo ni Mutesi bona yonge yadutse witwa ngo ni Pastor Claude ati wowe ni gutu ukomeza kujya umarabika kandi wewe narakugaburiye ushonje bari abantu rero reka mbivuge gutya reka mbivuge gutya kandi baze kunyumva iriya mikino barimo barakina ubundi kera ni mikino yakinwaga n'abana bo ku mihanda bibirara uri kumva yego nta muntu usobanutse nta muntu uri intellectuel ushobora gukora ubuntu bwo bupumbafu nka buriye umwe ngo uzi ikintu Pastor Mutesi afana Pastor Claude Claude ngo aterese Pastor Mutesi aramwima Pastor akada ngo ni baramuciye amafaranga menshi ntumbaze sinzi ibyo nigeze kumva binyura mu mata bakoze imana nabo bacana amafaranga menshi ahubwo batubwire nimba bakora ivuga butumwa nyuma yaho bakibeta bakanacana amafaranga mu bagacuruza n'imibiri yabo baze kutubwira urumva ngewe rero iyo nkuru nyimara kwimva ko Pastor Claude yahaye amafaranga make Pastor Mutesi ngo yari yamwemere kumugurira ikanzu Pastor Claude uri kumva ndumva ayo makuru nayo yumviseho no ngo Pastor Mutesi amubwira ko iyo kanzu idahwanye icyo giciro ari buguri iyo kanzu idahwanye na Pastor Mutesi uri kumva umbwira ati naba nisuzuma ayo makuru rero reka wende abantu bashobora kwibaza bati kuki yavuze nona ngewe na impamvu nyashyize hanze Pastor Mutesi najyaga muvuganira kuko numvaga ibintu bamuvuga ari ibihuha ariko ngiye Pastor Mutesi ubwanjye yambeshye inshuro zigera muri eshatu mpita mbona ko batamubeshyera oya wenda bimwe simbyemera ibyo ngibyo kubona nta fact mfite ariko nabonye yuko 80% nawe yifitema utuntu tw'ubusikama ubwo ni igisambo si igisambo cyoroshye igisambo cy'ingufu cyakindi cya ruturage cy'ingutu oya nareze umuntu reka nkubwire ngiyewe najyaga mu biganiro pe nkamuvuganira nkavuga ni Pastor Mutesi ni ntama y'Imana ni umuntu nyine uca bugufi ibyo avuga ni ukuri Pastor Mutesi agahita yandika no muri comment ngo karabo ngo ni umuntu usobanutse ngejo ubundi ngo nzamugura agafuka k'umuceri nkategereza nkayeba ubundi akongera ngo karabo akanampamagara karabo nzakora ibi nibi nkabone ahubwo kugira ngo abiyinkorere yagiye kubikorera abandi ngo ni ba Pastor Justin ngo na ba Ezekiel n'abandi
ndategereza ndabita nahise mucisha mijisho sishya ari kuba wa ntaga ari ishyari none se yambeshyeraga iki kandi ubwo wari ushonje nawe ya nari nshonje injara inzara sorry ndanavugishijwe kubera nyibutse umutima kikanga nari mfite yanzara yo mu magufwa yego none nkabona yagiye kwakira abandi bantu abahereza ibyo kurya so nahise mucisha mijisho nabonye yuko nawe ari kiri hahira sibyo nge ngo ndakuvugisha ukuri nabishaka ko twiyunga azaze twicare kuri kamera nge nawe tubirangiza ariko nawe ntaga ari umwe mu bantu nyishyigikiye baba pasteli wapi na kizotowa n'umubeshye n'umuntu w'indyaragira aho ngaho rero biriya bya pasta Claude na pasta Mutesi we babiziranyeho n'ubukino bakinana barabizi bari gukina noneho Gerard wese Gerard rero Gerard we nta bindi bintu yishakira wari ishakira hiti Gerard ishakira hiti Gusinzira ngo bashaka ngo gutesha ngo ubukwe bafitanye ngo bare bafitanye ubukwe none ngo bagiye kubwira ariko se abantu bagiranye bari barashwanye mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri biyunze nibwo bagiye gupanga mariage yose ubundi bwiye mariage yaba ari mariage nyabaki ngaho none tekereza urwo mahembe nawe tekereza urwo rugo none rwa guriya ngo ni Gerard na Pastor Mutesi rumaze igihe gito yabateretana neza bose si bakuze hari umwana urimo Jo bagiye gukora ariko baba na kandi bivuga yuko pasta bivuga ko Gerard afite umugore afite babiri sari kibazo ariko rero reka mbabwire bano bantu baze kwitonda cyane bamwe muri bo Gerard we ntarimo ariko bamwe muri bo amakuru yabo ndayafite icyo ngira ngo mbabwire bamwe muri bo bagenze gake kandi reka nongere mvuga iki kintu ushobora kuza muri iyi mihanda ukigira umunajyuwa ukigira ngo urumungu n'umupasteri ariko inyuma hari ibindi bintu ukora mu gikari twe tukaza tugutata amakuru yawe tukayamenya tukakwihorera ariko iminsi y'igisambo n'imirongo ine ni ya yindi iminsi y'igisambo n'imirongo ine reka noneho nkubwira iki kintu ngiye kukubwira iki kintu yego muri aba pasteri ubona barimo baraturendinga kuri social media ngiye kubivuga ikiba kibe muri aba pasteri barimo baraturindinga kuri social media nkuhaye amezi abiri umwe muri bo n'abatarafungwa umenye ko karabo k'Imana mbeshya kujya watura ibyo bintu ariko nawe oya buretse gato amakuru yabo ndayafite ariko wagiye uceceka ndakubwiye ngo muri aba baturindinga ku mihanda muri bose kandi ntugire umbwira ngo runaka nubona hashize amezi abiri atari umwe ufunzwe nayongwe ko nabonye nawe yabaye kasa mutwe wakwicecekeye buriya na none se yongwe ni inshuti yanjye ariko noneho banze imageragere banze haramuguye neza byagenze bite yongwe ko wongeye ugakuramo speed gavana abonye asigaye yihakana n'ibyaha ariko se harya yabaye umwere erega izi YouTube ibanza zirimo abadayimoni izi YouTube aya mafaranga murimo murafata simbizi kabisa shabanza arimo ibitambo kabisa imana yandindi nge nyabona imana yakure mu muvumo kuko ibi bintu nge ndimo byanshanze yongwe baramubwiye bati wowe yongwe genza make kora gutye aragarutse ari yorobetse igihe gito yarongeye aragarutse aravumbutse dore Rwema ajya gufungwa nawe narabimubwiye naragenda avuga ni Rwema mu bintu ukora ubikora neza byinshi ariko ugira akantu ko kukuramo speed governor urahubuka none iyo mbivuze abafana babo bantera amabuye kandi nge burya mba nakurabuye ubundi muntu ushaka kugira inama umbabarire ni inshuti yanjye turavugana Pastor Claude rwose yewe ndashaka kugusaba iki kintu umbabarire ugenze gake ugenze gake buriya nagiye nshinkerera mu cyamo ariko ugenze gake rwose wihangane ndakubaha ufite umugore ufite umuryango ariko ibindi ntabyo mvuze nge nza nkavuga nkivugira nkamera nk'iki nge ndaza nkabarabura dore uriya nibishaka naramurabuye aranga shinga ijosi inyuma y'igihe gito baramutambikanye ndongera ndabura buriya karasire mabura atarafungwa nawe namuhamagaye namubwira ati ibintu ndamubwira ni karasire mabure uraho ati ntini karaba ati ndakuze wagenjeje gake muri bino bintu ukora twanavuganye video call arananira nyuma y'igihe gito baramujyana rero Pastor Claude ndakurabuye rwose dore nkwema ingofero ndakubashye igihe umunsi umwe uzabona hari tuntu tukena duke tugiye hanze ku bantu runa nushaka uzanyegere nkurabure ariko nushaka ibintu bya social media ubigenze gake ufite imodoka uri yubashye ufite umudamu va muri ibi bintu Pastor Claude. Eh, nave muri ibi bintu. Urumva? Uwo nabwira go head, Gerard we nakomeze ari mu murongo. Pastor Mutesi, shyiramo speed governor. Genda gake.
uri kumva Bishop Rugagi jya ku mbuga zawe va muri zi social media za bagudufada ni bari gadufada uyu nguyu yongwe jya muri televiziyo zawe reka kukomeza kuzana kuza muri ama televiziyo uri kumva ikintu cyambere abantu batazi zimya sha zimya gabanye iyo modoka urumva ikina cyambere abantu batazi nuko ibi bintu dukora hari giye dukora ukishi ukamera nkaho ugiye nyine ukuye ukandagiye kumuri rugaheza bikara bikakurangirana none turabona bamwe rugagiwe nta kibazo afite ariko urabona nkabona vuze haruguru bamwe batarenze umurongo yego umurongo bawurenze bawurenze reka mu byo dukora muri social media abantu b'Imana mu nyumve mugera igihe cyaricyo cyose ukoze imyuvu reka nkubwire Pastor Claude ngiye kumugarukaho n'ubu nsigaye muhamagara kanga kunyitaba n'imbabazi ko hari muneka n'imba si ntacyo nshinzwe ngiye ngendaza hano nkabarabura hamaje kuba saga zirenga eshanu zose zitewe na Pastor Claude hano mu Rwanda Pastor Claude ni muntu ki buri munsi utuma mu Rwanda habasaga kuri social media na kamarade bongereho ukamarade we ntacyo ariko ikintu ushaka kukubwira uko mubona mu Rwanda hano muri Kigali n'ahandi hose mu Rwanda bita ku kintu bita isuku bagaharura imihanda nijoro burya barayoza wari ubizi bashyiramo imodoka ziza koza uko mubona leta ibikora dukeneye ko na social media iba iri clean social media ziba ziri clean zimeze neza ukaza kuri muri social media uvuga ibintu bizima byubaka abanyarwanda atari ibintu byo kwiriguryanisha abandi reka nkubwire hari abantu bihaye gufata abantu bo mu Rwanda nk'ibigarasha gufata abagenzi babo babana mu gihugu nk'ibigarasha never nyimbura mu pasteri ko rupasteri bwawe neza ariko kwirirwa neka umuntu uri muri musangi igihugu kimwe ngwe ngo runaka ngo se ngo wamenye ko ari indaya ubwo uri murahamagara undi muntu agira icyo akubwira uri kuri kamera none se uwo muntu uri murandarika uziko musangi igihugu ibi bintu ndimo ndavuga leta inyumve rwose ibi bintu birababaje ko umuntu yirwa ameze ahigana n'undi nk'ipusi n'imbeba kandi bari mu gihugu imbere ni kibazo gikomeye cyane urumva eh ni kibazo umuntu witwa Pastor Claude ni nshuti yanjye ariko ndamurabuye rwose agende gaki kuko ngewe iyo mvuze ibintu bibamaje kuba too much ibintu bibamaje nakore kuri ya televiziyo yitwa ngo sinibuka nuko yitwa nayikoreho arya amafaranga tuje ariko naho umudendeza abanyagihugu ubu warujano kumurabura ndamurabuye nashaka mpamagare tubiganireho mu gikari uwundi muntu witwa Yongwe Yongwe genda gakeya ujyuma amafaranga kandi nawe icyo dupfa rimwe na rimwe ujyuma amafaranga ibinote ya 5 ndakuyamye rwose uzambabare ntuzongere ku minote ya 5 Yongwe ntago ndi ipusi bashukashukisha amata oya oya ndabiyamye rwose ntazagira ni izina rya Yesu siko wagira ngo nabo batumye ntateri wabonye urwego rwa oya izina rya Yesu ibihumbi 5 ibihumbi 5 uziko ngeje buri mu anytime iyo nagiye ampa 5 mwana edimi digi oya ntazagira umuntu wongera kumenyera inote ya 5 biravuze ngo bibi uko byakaba oya Yongwe ni fite yaje ariko noneho ngewe akora ibintu bizima urumva ubundi ubona vuzeho rugagiwe ni umukire ni muntu Imana agire neza nave muri izi social media za Godfather baraje bamwe natabivamo baramusiga amatotoro urumva wenda at least yareba akagenda gakorana na bayago nabandi ariko Godfather birakwiye no kwayagora yego wenda nta kibazo yego yego nta kibazo yago nawe nifuti yanjye gusa nawe yasabye imbabazi ibyo yakoze ariko ibintu imbabazi yasabye zarizo kuko yago iyo buri ariko ngire muhire urwego rwa leta ndashaka no kurabura abandi bantu badukurikiye waba uri umunyamakuru waba uri umuganga waba uri umusirikare waba uri umupolisi urwego rwose waba urimo nimburwe igihugu kivuze ngo full stop si nk'uyu mwana reka mvuge gakeya kubera ko turahura tugaciringa si nk'uyu Jackie ntubona ko Libu yaraje kavuga ngo gutya na gutya nibiki subona sinzi nimba nawe umukoresha Jackie kinakwiye kubanza gukora Jackie yarahindutse nibyo ndabyemera ariko Jackie nabanza ze ajye mu bayobozi asaba imbabazi yibura bamuhe nimero za murangira Dr. B murangira tsere amusaba imbabazi amubwira ati mpa oda noneho ngende nkore ariko kuza fosinzi igihugu igihugu cyavuze ngo wowe wa mwana we genda gake
ntawuhangana n'ingoma ntawuhangana n'igihugu igihugu ariko igihugu murakize igihugu gifite intwaro zirwanira mu butaka gifite intwaro zirwanira mu mazi kirwanira ku butaka kirwanira mu kirere wowe uri pumbafu uraho ngaho nta nakase nta naga pistol ugira hano ngo ngiye guhangana n'igihugu igihugu uzi ko ngiyewe leta imbwiye ngo karabo nibikabe hariko bambwe nkumva wende urwego runa karabo tuguciye kuri cano usibye gusenga nkatabaza imana usibye kurambarara nkapfuna nkagira gute nkinyarira nta kiri kintu nakora hari ha ngiye njye mbona hari nabantu muri iki gihugu bameze nk'ibyiyahuze umuntu baramubwiye ati we full stop we abantu bari hariya bambaye smoke bambaye toniba fita amanyenyeri eh urungira gatse ngo ngiye ngo umwana ngo ngo umuki ngo aye we ndaryoshye ah uraryoshye sha eh ntabwo nimbunda wayiryohera noneho uraryoshye aye we ni ikibazo mba nabarabuye iki gihugu mujye mumenya ko umuntu cyobo yari umusirikare first of all yakoze igisirikare n'ubu kimurimo sibyo kuba wenda yaravuze ati reka mbiharire abandi babe babikora ngiye nyobora igihugu suko ntago ari uko atajya akakanya atajya ku rugamba ngarwane kandi kintu yagira ngo umbwire abantu uyu munsi mu Rwanda Rwanda ntirufite umutekano ahantu hose ntiharinzwe ndagira ngo mbabwire ngo impamvu mubona umushobora kwibaza ngo kuki u Rwanda rwinvestisa n'amafaranga mu kugura intwaro kandi rufite umutekano uri furu waruzi impamvu izi intwaro rero nitutabona abavuye Kongo baza gutera u Rwanda izi ntwaro zizahangana n'abajujubye abaturage hano mu gihugu abaza kumacano bakavuga amafuti izo zirabareba kuko ziriya ntwaro baba ngenje mbivuga uzabona umusirikare ari kuri patrouille cyangwa umupolisi ari hari nk'ubu hari iki hari umumotari uko zikosa twari tugeze hano ku kagugu umumotari umupolisi ramuhagarika imuhagaritse bari banyi babaturanye barebaga bamuhagaritse umumotari ahita yexera umupolisi afata kuri ka kantu bitumurize kuri moto agafashe motari ahita yexera ashitura polisi irarekura arase ku mupolisi ariko iyo mufata buriye nuko baba baratojwe biriya bintu baba bafite hano ne biriya ntago ari inkoni ifite yange ni ibintu bicira umuriro uziko ariko uziko abantu bafashe igihugu bafashe bano babimurangira seri na bano ba polisi babafata hari nk'abarokore basengana babafata nyine urumva bafashe hari ko igihugu kiyobowe na pasiteri nibagize ngo nibarugaye nyine bagize ngo hari igihugu kiyobowe na masasu nibo nyine bafite umutima ariko ni wa muntu ushobora kurakaza afite autorite ndagira mu banze mbibwire n'abantu baza ku macano bafite autorite afite autorite ivuga ngo genda uriya muntu harubwo nuko hano urupfu rutakemewe ariko se nimba rutemewe zirantwaro ziramara iki kuki abantu bazigenda nuko uvuga ngo rero urupfu rweme ntago rwemeye we yego ariko igiye wa forcinze umutekano w'igihugu mu mahame biremewe kuba bakumena kandi igihugu kigakomeza igihugu kimeze nka taxi uvama abantu ubuzima bugakomeza barakujuju barakumenanya wa kirisha umwana sha wihirinza akajya mu mazi bakamukubita akabunoka kara genda jamba nge mbarabura nge mbabwira aba bantu baza gukina muri iki igihugu ni ikini ni ikindi noneho ku Rwanda ubuzabona muhire ubu nturi yakumeze gutya ubu twese ko turi hano umunyarwanda umuntu wari we wese twese ko turano dukwiye kubaha inzego za leta ndabeshya muhi suru umuntu wiyubashye ariko ndabizi ko utasuzugura urwego ariko umuntu usuzugura urwego ni muntu ki izi mbuga rero leta nabyo ariko tekereza uzi ko izi mbuga nge mfite amakuru ari dokimami ariko reka mbivuge nzi neza ijana ku ijana ko perezida nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame izi mbuga arazikurikira wasangana Maisha Entertainment ayireba ayifungura akicara muri sara akayireba akavuga ati reka ndebe muhire ibyo yakoze perezida ariko nimba bakubwira ngo u Rwanda ni urwa kane mu butasi mu rwego rwa Afurika wumva iki urwego ruri ku mwanya wa kane muri Afurika mu butasi mu bihugu birenge magana nese ubwo uteke wasanga na karabo akora muri ribo ko idarabyakire kare ntago nidarabye nta nubwo nkoramo wasanga na muhire twicaranye akenyereye ku kantu wa mujujubye akavugira ati mwana wanjye ngo ino karabo nubwo yize gute kabanza ukankubita inkonje ati cara hariya wowe ugakuramo ikari tukanyereka nta mvugane eh babarira fande mwitondereza imbuga izi mbuga muzitondere ngenda bibabwiye kandi ubwo nabarabuye harimo abo bapasta pastor Claude mugende gaki yego
Si ibyo se? Eze mboga urazikeneje. Nakubwiye ngo ushobora gusanga nawe ufite chanu iremereye. Ukorera urwego runaka. Abandi baraza barirwa basamaye ku mbuga. Uzi umuntu urimo urasamara imbere ngo nagiye kuri Ntuza TV show. Uzi uyoboye ari nduza kuri iki? Kuri TV show? Eh. None se kara. Wakubora ukajya kwitegura urugendo. Ariko ibintu ndimo ndavugira hano ni byiza cyangwa ni bibi? Ibyo uri kuvuga rwose ni byo. Narengereye? Oya. Abantu rero bubahe. Kandi uje gucyaha abantu. Nimba dukunda umukuru w'igihugu, tumuhe na mahoro, tumu umutekano kugira abantu baza kubwejagura ku macano. Urirega, urirega we ninde. Uziko azagira abwejagura mu mashyamba ni barwo. Ko buriya nange nari kuba nk'agasuku. Azagira abwejagura mu mashyamba ni bagejagure mu gihugu. Wiruka utesha abantu umutwe wakurugije, reka abantu barya amafaranga sha. Batuje. Nta rusaku. Izimbuga zigira amahoro zimere neza. Ahubwo jyewe ngiye kujya nikura ibiganiro bimeze gutya. Ko narabirebyo nkoze ibiganiro bindi nta nubwo babire. Ubu nurebe iki kiganiro baraza kukireba nuko nakoresheje ukuri. Kandi nabancukaga ngo kora ibi ngibi ngo nibwo uri butwike. Nibo bananyiciye izina. Barabibabyumva. Kwa nibo banyiciye izina bagiye baryahangiza barisiga amatotoro ariko ubu naje kuyikuraho. Ubu ngiye kujya nkora ibiganiro. Uziko nigeze gukora ikiganiro. Ndagira mubwira ngiye n'ibiganiro byanjye none ntumba mberurire. Ibiganiro byanjye inzego z'u Rwanda zikomeye muri iki gihugu zirabikuri ntubikatinge ntabimukatingira iki no mbiyobwise simwumvise Sikovia president amubwira ati buriya njya nkukurikira njye majije gushimirwa wenda president abakozi babo nibabishaka bazambwira ati ibyo ntuzongere kubivuga ariko reka mbivuge banshimiye inshurenye ubwo wambaza ngo ibiganiro bagushimiyeho ni ibihe rero hari n'abantu ujya mbona bavuga ngo yego turavuga rikijyana nanjye ndavuga rikijyana hatazagira uwongera no kumenyera wenda ejo muri sinakubwiye umuntu nahise mpamagara abayobozi direct ndababwira ni umuntu anyangiye kwinjira ahantu bitewe n'uko nsa nyibivuga nta n'iminota nahakoze ikintu bita special operation urumva impamvu ya mungu byabereye hano Nyamirambo saa sita z'ijoro saa saba gutyo bagiye kubona abona ari imodoka ari biraje noneho bahita bareba wa muhungu ka kantu bari basuzuguye polisi biraje noneho bose bakaza karabo ubaye iki karabo ubaye iki ubwoba burabica mpita mbabwira mbwira nyiri kaba ni subutu wa Nyanayimbwa we ntuzongere kunsuzugura n'ikindi gihe namubwiye ni hano urashaka tuhagira icyavu ni nuko ari mu Rwanda wowe uraza kumenyera uzi icyo ntabwo navuze ibyo cyo ndicyo byo simbizi urumva ngiyewe muhi banshimiye inshuro enye ngenda nabashimira abayobozi b'u Rwanda afande mukuru perezida wa Repubulika Paul Kagame ndamushimira ko nge mfite amakubabara ajye kundega ndabivuze arabireba kandi aranabikunda aranankunda ye yego niyo nakoze ikintu kigano kitari cyiza yewe ubwanjye aho bankosorera n'injye ubizi baramamagara bakambwira ati karabo gutya na gutya ukosore gutya na ntago naza kubeshya ngo mvugire hano kuri cana barabizi giko ntago ngiye nkosorwa n'aba bitwa ngo nabasesenguzi no ntuzambwire ngiye ngo nzakosorwa na ntuza bano bandi bano bihaye gukosora abantu ibandi kumbuga ngo nyabaga bigize abasesenguzi uzambwira ngo kumbuga ngo nyabaga ngo Pastor Joel ngo nuzaza kunkosora cyakindi cyuruda never ako uriya muntu ndashaka kuzamukoraho ikiganiro wigeze gutuka mukuru wanjye shamubwira ikintu kibi uriya mu pasteur sumuzi uriya ujye ukunda kuvuga ngo ni umushi ibyo kuba ari umushi ni ibimureba byo nakazi ke nta kibazo niko Imana yamuremye ariko Pastor Joel afite sinzi ukuntu ameze mu mutwe ngiye mba mbona n'ibintu avuga afite ikibazo afite ikibazo mu mitekerereze yego urabona ngiye muri kusi ngwe twebwe ngo twavuze ubutumwa mu muhanda wagiye kubuvugira se no mu murimo ngo twataje kera ngo muri za 80 ngo tuvugire ubutumwa ngiye kubuvugira no mu murimo iwanyu hose uje niyo ngiyo uje kugira umuntu umeze kuri ubunda z'Imana buriya kara reka ngushimira ndetse nize neza kugiye gukorana 0 7 8 5 5 7 8 4 uwo navuze nabi ajye kundega nditaba amen